Showbiz News Rwanda. Mu gihe Bruce Melody ari mu bihugu bitandukanye zikomeje kumushinja gusuzugura The Ben, amakuru ahamya ko The Ben amaze gusuzugurwa na Bruce Melody na timu ye inshuro ebyiri zose, bigaragara nko kwica amasezerano na miliyoni 600 bagiranye ku ruhande ruzica ayo masezerano, ariko bakamusaba imbabazi nawe akabababarira. Abahanzi bombi basinye amasezerano yavugaga ko uruhande rutazayubahiriza ruzacibwa miliyoni 600 z'amanyarwanda. Hadaciye kabiri, Bruce Melody yahise yangiza amasezerano, bazateguza igitaramo cya after party, nyamara amasezerano yavugaga ko ntawemerewe kwamamaza ikindi gitaramo. Ibi ntabwo byarangiriye aha. Nanone nyuma y'uko The Ben abahaye imbabazi kuko bamaje ikindi gitaramo, yongeye kuba agateranzamba ubwo The Ben yahakanaga iby'igitaramo cya Bruce Melody, ariko kandi yari afite impamvu kubera ko ntabwo yari yigeze abibwirwa, ndetse nta nubwo yari yigeze abiganirizwa ngo bamenye uko bagomba kubikora. Ibi rero we yabifashe nk'agasuzuguro. Just call me Frederick kura follow nimukunda amakuru y'abastar. Muyango wahoze ari umugore wa Kimenyi ntagikozwa iby'abagabo. Yavuze ko yazirutswe abagabo ku buryo atifuza ibyo gushaka undi mugabo cyangwa gusubirana nawe, ahubwo we yishakira amafaranga gusa. Muyango Claudie afite umwana umwe wabyaranye na Kimenyi, akaba yarabaye Miss uberwa n'amafoto cyane muri 2019. Benshi bati Muyango afite depression. Ese kuko nawe urabona koko Muyango afite depression? Ngaho akira umugabo mu izina rya Yesu, uvuga ngo amen. Oya pasita, buretse sha. Oya. Ubwo yaganiraga na pasiteri, yasabwe kwakira umugabo mu izina rya Yesu, ariko Muyango amutera utwatsi atoya buretse rwose pasite, ndagukunda, ibintu by'abagabo ubu binkuyemo, ubu mu bwonko bwanjye ndishakira amafaranga gusa, kuko narakunze ndongera ndakunda, iby'abagabo narabibonye kandi aho byangejeje ndahazi. Reka tuganire, iyi couple ya Muyango na Kimenyi ntibikubabaje kuba baratandukanye? Ese uremeranywa na Muyango utifuza undi mugabo? Just call me Frederick kura follow nimukunda amakuru y'abastar. Niba nawe ujya ucika intege, umva aka gastory ka Khaby Lame. Niwe wa mbere mu bakoresha imbuga nkoranyambaga usinye amafaranga menshi yamamaye nka Khaby Lame. Ni nawe wa mbere ufite abamukurikira benshi ku rubuga rwa TikTok, afite abarenga miliyoni 160 bamukurikira. Ni muntu ki Khaby Lame? Ese wowe uramukurikira? Khaby Lame ukomoka muri Senegal, abarizwa mu Butaliyani. Yatangiye gukoresha urubuga rwa TikTok mu mwaka wa 2020 nyuma yo gutakaza akazi ke yakoraga. Khaby Lame ari mu bisingagi ku nshuro ya 20 mu Rwanda. Akora urwenya aho nta jambo na rimwe avuga, ahubwo akoresha ibimenyetso gusa. Umusore yabagize atya abona gig y'amadolari 900 yasaga tiriyoni 1 na miliyari 300 z'amanyarwanda. Niwe musore wa mbere, cyangwa se niwe muntu wigenga wa mbere usinyiye amafaranga menshi kuva ibi bintu byo kwamamaza byatera imbere. Sosiyete yishyuye aka kayabo yahise ihabwa uburenganzira busesuye bwo gucuruza no gukoresha ikirango cya Khaby Lame mu bikorwa by'ubucuruzi mu gihe cy'imyaka 3. Kimwe muri aya masezerano ni uko hazajya hakoreshwa AI yitwa Digital Twin ya Khaby Lame, buryo izajya imwigana bidasabye ko yaba ahari. Just call me Frederick kura follow nimukunda amakuru y'abastar. Umuhanzi Tayiwacu Bruce aka Bruce Melody yongeye gutangaza abantu ubwo bavuga ko yigeze kunywa urumogi, ariko ngo akaba atazongera, yarabizibukiriye. Yes man, bahaye ikaze, nizere ko mumeze bien. Bruce Melody yarabajijwe n'abafana ikintu yigeze gukora ariko akakizinukwa kubera ingaruka cyamugize. Umuhanzi yavuze ko mu gihe cyashize yigeze kujya i Musanze afitiye igitaramo, wari umujyanama we ajya koga, ariko asiga urumogi ku idirishya. Bruce Melody utari umenyereye ibyo kunywa urumogi, maze arubona ku idirishya, ararufata ararugotomera, ndetse kandi yari yanyweye n'amayoga menshi cyane. None reka tuganire, wari uzi ko Bruce Melody yigeze kunywa urumogi? Wumvaga se kuko ko bishoboka? Ese tubyizere ko yaruretse burundura? Umuhungu yari agiye koga asiga urumogi rwe ku idirishya. Ubwo yanywaga ndeba, njye nabaga ninywera inzoga. Iyo narafashe mba narunyweye vuba na vuba, maze abantu baza kundeba nagagaye, babura icyarunkuramo. Imana ibaba hafi, babona inshyushyu barayimpa, maze birarangira. Ntabwo nakongera habe na rimwe. Just call me Frederick kura follow nimukunda amakuru y'abastar. Uyu musore Ariel Rod, nyuma yo gukora hit akayita Ndisindiye, nyuma Bruce Melody akamusaba ko bayisubiramo, yongeye kwinginga Bruce Melody ko bazaririmbana mu bitaramo 001 ari gutegura bizenguruka u Rwanda. Ibi Ariel Rod yabigarutseho mu kiganiro, ahamya ko icyo akeneye atari amafaranga, ahubwo akeneye akaboko kamuzamura. Ntiyajijinganya asaba Bruce Melody yamwemera bakazazengurukana igihugu, bakazajya baririmba n'indirimbo Isindiye, ndetse kandi nta mafaranga akeneye. Twibukiranye wari mu gitaramo cya The New Groove, uyu musore yari ahari, ariko Bruce Melody aririmba iriya ndirimbo wenyine, kandi iri mu ndirimbo zishimiwe cyane muri cya gitaramo cya The New Groove. Uyu musore Melody ni umwe mu bari kuzamuka neza mu muziki, kuko ubu ngubu afite indirimbo yitwa TikTok iri guca ibintu kuri TikTok ndetse no kuri Instagram. Reka tuganire, uyu muja mubona ute? Ese afite impano cyangwa ni ukubeshya beshya? Ese ubona koko Bruce Melody azamuha stage muri biba bitaramo? Just call me Frederick kura follow nimukunda amakuru y'abastar. Umutesi Jolly wabaye nyampinga w'u Rwanda na 16 na minisitiri w'intebe wa Guinea Bissau Ilídio Vieira Té ni bamwe mu bahataniye ibihembo mpuzamahanga bya Shining Stars Africa Awards 2026. Ibihembo bya Shining Star Africa Awards byari bisanzwe bitangirwa muri Afurika y'Epfo, ariko bikaba bizatangirwa mu Rwanda. Amakuru yemeza ko byagaragaye ko u Rwanda rumaze gutera imbere mu bucuruzi bushingiye kuri serivisi ndetse no kwakira ibikorwa bihuza abantu benshi. Abanyarwanda kabisa, kudeshapo kuba mugiye kwakira ibi bihembo. Ibihembo bizahatanirwa n'abarimo Fally Ipupa, Ushie Montana n'abandi bo hanze ya Afurika nka Lava, byamare nka Cardi B. Byo biri mu byishimiye itangwa ry'ibi bihembo. Mu Rwanda abahatanye barimo Miss Mutesi Jolly, Fuad Mutuyeyezu umunyamakuru ukomeye cyane, Noopja Imisago washinze Zacu TV, Alicia na Germaine abaramyi muri gospel, Nadia Nana mu gukina filime ndetse n'abandi, buri wese akaba ahatanye mu mwanya we. None tuganire, ukurikije ku nzu z'abasitari bo mu Rwanda, utekereza ko ari nde uzatwara nibura agahembo kamwe? Mutesi Jolly, Noopja, Nadia Nana, Nelly Misago wa Zacu TV, Alice na Germaine? Tuganire. Just Kombi Fred Rizikura Follow ni mukunda amakuru y'abasitari. Bruce Melody ni mubi cyane papa, noneho yisangira Diamond waba muri Tanzania nyuma yo gukongora Kenya. Ibitangazamakuru bitandukanye papa Bruce Melody. Wowe gusa nagumuro muri comment niba umukunda n'udutima. Jewe nyite Fred Riz. Umuhanzi Bruce Melody ntiyaciwe intege no kuba Diamond Platnumz ataramufashije kumenyekanisha indirimbo ye bakoranye. Yahisemo kubyihorera, yerekana ko Abanyarwanda bamaze kubaka izina ndetse bihagije. Yo kuzenguruka Kenya mu bitangazamakuru binyuranye, abasitari batandukanye bagakora challenge y'indirimbo, agiye gukomeza urugendo rwe muri Tanzania neza kwa Diamond Platnumz azamara iminsi 3. Ikindi wamenya muri gahunda za Bruce Melody nuko azahita akomereza muri Uganda, akava yafata rutuma ikirere imujyana mu Bubiligi i Birmingham, Paris, mu gitaramo azafite azakorana na Sheebah Karungi. Just Kombi Fred Rizikura Follow ni mukunda amakuru y'abasitari. Showbiz News Rwanda.